urimo kumbaza ute se birashoboka gusama mwakoze imibonano hanyuma mugasohorera hanze ariko nyuma y'igihe gito yamukongera gukora imibonano mutoze nkeka ko icyo ushaka kubaza ari nk'icyo abandi bakunda kumbaza bavuga ngo niba wakoze imibonano hanyuma ugasohorera hanze cyangwa se mugakoresha agakingirizo ugahita ugakuramo mugahita mukomeza mugakora ariko ntusohoreremo ese birashoboka gutera inda ese haba hasigayemo amasohoro muri wa muyoboro reka nkubwire ngo ubundi nyine haba hasigayemo amasohoro if I can say niyo mwakongera mukoga ntabwo wajya kozamo imbere muri wa muyoboro unyuramo amasohoro nyine uturuka mu dusabo twintangamo imbere ukanyura mu gitsina cy'umugabo hanyuma niho nzira iyo rero umugabo arimo kwiyuhagira n'ubundi yoza inyuma aho ngahoho ntabwo ashobora kuhagera kuvuga rero ngo haba harimo amasohoro cyangwa ntayo abarimo iyo yarangije gusohora reka nkubwire ngo hari ikintu kiba cyasigayemo gikeya ariko ntabwo gifite ububasha bwo gutera inda kuko gutera inda bijyana n'ingano y'amasohoro uko angana ndetse n'ingano y'intangangabo ziri muri ayo masohoro niyo mpamvu iyo nyine umuntu asohoye icyo gihe tuvuga ngo byarangiye kuvuga ngo nyuma ngongeye gukoreza imibonano uroze cyangwa ntiwoze ahubwo icyo wakabaye wibaza ngo ni gukora imibonano bwa kabiri ese noneho mu gihe cyo gusohora nongeye ndamwiyaka cyangwa se n'ubundi nasohoreyemo kuko hari abagira ngo iyo ukoze imibonano bwa kabiri ngo ntabwo uba ugifite amasohoro cyangwa se ngo ayo masohoro ntabwo bakirimo intangangabo igihe cyose usohoye ayo masohoro barimo intangangabo gusa uko urimo ukora amaturu menshi niko ingano y'amasohoro bijyana n'ingano y'intangangabo biri mu masohoro bigenda bigabanyuka uko uri gukora amaturu menshi mu gihe gitoya ingano y'amasohoro iragabanyuka rero hari ingano y'amasohoro igomba nyine kuba irimo intangangabo umubare runaka nyinshi cyane zigomba gutera inda kugira amasohoro make cyangwa se kuba ufite amasohoro arimo intangangabo nkeya ni kimwe mu bishobora kuba impamvu yo kuba ingumba ku bagabo bisobanura ngo rero niba kugira amasohoro make no kuba harimo intangangabo nkeya bishobora kuba impamvu yo kuba ingumba ntabwo ushobora kuvuga ngo wateye umukobwa inda kubera yuko wari mwari mwarangije gukora imibonano mpuzabitsina ugasohorera hanze hanyuma nyuma ngo mukongera mukabikora ngo udakarabye ntagaruka mwongeye mukabikora udakarabye ahubwo niba warakoze ibyo bintu byo kumwiyaka hari igihe mbere y'uko umwiyaka hari amasohoro aba yaragucitse agahita ajya mu myanya mibarukiro ye wari uzi ngo ntabwo yari yazi kandi amasohoro aza bwa mbere niyo aza ari menshi cyane abamera nka mbese nkugereranyirize nk'ikizi ni nko gufata nk'uko wafata urushinge rurimo amazi kwa kundi urushinge rurimo amazi ukajya upiriza ngo pyu pyu ni kubundi amasohoro nayo asohoka aje bwa mbere rero niyo aba ari kantite nini cyane niyo aba ari menshi izindi nshuro ahita agenda agabanyuka agenda agabanyuka agenda agabanyuka hari igihe rero iyo nshuro ya mbere ishobora kugucika ukamwiyaka yarangije kwirasamo ukagira ngo wari wamwiyatse kandi wenda kumwiyaka waratinze kumwiyaka ni nacyo kibazo gikunda kubaho cyane kwiyakana ntabwo ari uburyo buri safe kubera ko ushobora kumwiyaka warangije gusohoreramo bwa mbere utabizi